Uyu ni Nsengiyumva Jean Pierre, umwe mu bagize koperative Kokari, aratubwira bimwe mu by'umuhinzi akatwa buri gihe uko agemuye umusaruro we, ngo bituma rimwe na rimwe yisanga mu madeni cyangwa se agacyura amafaranga make yagereranije n'ayo yashoye mu ihinga. Noneho ku kiro atatu ku kiro gupakira no gupakurura, noneho utonoye nabwo bakaduca atatu, noneho bakaduca dutabaraneyo ni 500 buri sezo. Ubwo muri sezo baduca igihumbi, mu mwaka baduca igihumbi. Noneho bakaduca ubwisazure abiri ku kiro. Ubwo bwisazure wenda sinzi bo batubwiraga ko ari ugusazura nk'ibikoresho biba byarapfuye, ariko hasigara muri ko kari tukumva yo nakarengane yo, noneho yo hasigara 15 ku kiro. Kumva ni menshi. 15 bisigarayo utazabikuza utazi naho bizajya. Kandi ubwisazure no guhemba abakozi byose birimo hano. Hano ubwisazure ni abiri. Noneho kugutonoreza wa wundi baguha wawe, navuze wundi baguha 30%, bagutonoreza kagwa 21%, bakanabigusoresha nabyo amafaranga 38%. Noneho bagafata n'umufuka baguhayemo bakaguca amafaranga 230. Kandi noneho wowe iyo wabapakirijemo ntago bashobora kuwuha agaciro ngo avuge ati natwe yaduhayemo, wenda muri za kiro jana twe baduha ka 25 kakaduca 23, bakaduca umusoro wa leta tanga 20 kuri R. Noneho guhemba abakozi 175, 175 ubwo urumva nayo guhemba ba bakozi. Ubwisazure ntiburimo bwabiri. Abakozi bwo nabo muri koperative harimo kontabure, harimo abazamuha, abazamu barinda. Kandi noneho abawurinze ku site weze na bagoronomo, abawurinze ku masite ho nakweretse ko n'ubundi bo tuba twabahembye. N'abakarani tuba twabahembye 2-3, naho bo ku masite tuba twabahenze 2 ku kiro. Mbese bakubarira ibintu mpaka amafaranga ukumva arimo arashiramo. Uretse Nsengiyumva Jean Pierre kandi Uwitije Marceline na Mukagasana Stefania nabo baravuga ko ikibazo cyo gukatwa ibintu byinshi ku musaruro bibagiraho ingaruka zo kugwa mu gihombo, kandi baba barahinze ngo biteze imbere. Kudukata ibintu byinshi nyine, badukata ubuso, akadukata amazi, akadukata ngo bakiriye umusaruro, akadukata abateye umuti, bakadukata abarinda umuceri mu gishanga ngo batawiba. Ugasanga rwose ni byinshi cyane, kandi bariya barinda byambayo kuri aho igihe cy'ibigori ukanajya mu ibyo biro 30 bambarira 2,750 barabara hagatwa no kuvuga ngo nzajya gutora 5. Bibaho cyane rwose, uragenda bakakubarira amafaranga menshi cyane ku buryo utahiraho nta kintu ucyura uretse umuceri wo kurya wonyine, ubundi ugasanga ni ugukorera ubusa tukivovota tukanywa. Tese ubu dukorera iki muri make? Nta muntu uragura umwenda, nta muntu urabega, nta urabonamo n'agatungo, nibura n'agatungo kagufi ukabona ugasanga ahantu igihumbi. Mbese badukata nko ku bintu byo kuvuga ngo ni ugufata abakozi, ibintu byo guhemba abakozi barangiza ngo babahembye amafaranga kandi tutumvika. Aba bahinzi bavuga ko iri katwa ribagiraho ingaruka nyinshi zirimo no kugurisha ibindi bikorwa byo mu rugo bidafite aho bihuriye na koperative kugira ngo bishyure imyenda. Icyo basaba ngo ni uko utwo ducogocogo bakatwa twagabanywa. Ingaruka ku muhinzi aravunika, usanga niba yaragushije amafaranga noneho kuzabona uburyo arya kuyishyura, akongera akajya kureba igasozi ugasanga harimo abari bafite inka batakizigira, akavuga ati kugira ngo nsebe n'undi banki yo nayatse nayatse inguzanyo kandi ngomba kuyishyura, akagenda akagurisha kandi kantu kugira ngo banki itazamutereza. Nubwo koperative yari umwishingizi, ariko iyo amaze kubura icyo yishyura banki irebera hose. Hariya ku mazi byagabanuka kuko kuri hari byo byari barabigabanyije. Noneho ahandi iriya fumbire kera bashyiragamo nkunganire, iriya fumbire cyane cyane nayo bareba ukuntu bayigabanya kuko ni urebye niyo imara amafaranga. Kayumba Mukansanga Jeanne, perezidante wa koperative Kokari, ntahakana ko hari igihe umuhinzi agemura umusaruro bamukata agasigaramo umwenda kuko ngo nawe awurimo. Gusa aravuga ko ahanini abahinzi bisanga mu mwenda ari abanyereza umusaruro bakajya kuwugurisha ahandi, hanyuma bazajya kugurisha bakuraho ibikatwa kubera bagemuye umusaruro muke bakisanga mu mwenda. Hari ukuntu umuhinzi ahinga. Iyo umuceri weze dushyiraho abakumirizi kuko abaturage harimo ufite ingeso yo kuwiba akawujyana akaba yatwara n'ibiro 200-300 akajya gusesha ku haramo mashini hariya mu cya kabiri ahari hano kwa Yamuremye mu mujyi. Ugasanga nk'umuturanyi arakubwiye ati nubwo mushyiraho abakumiriza ariko muri ibi bihe rwose imiceri yindi bigiye kwera bapakira amagare ngo bakajya kugira gushesha, cyangwa se ugasanga barawusekura mu isekuru ukagemura umusaruro mukeya. Yagemura umusaruro mukeya bamusaba ibikatwa
na noneho yarangiza ugasanga asigaye n'ideni koperative rya yafumbire na yambu ahanini nabyo bikunda kubaho. Kuko ari ni koperative yo kwihaza mu biribwa y'abahinzi ba Rugera Migozi ya kabiri ho mu karere ka Muhanga, ikaba yarashinzwe mu mwaka w'2007. Kuri ubu ikaba igizwe n'abagore 374 n'abagabo 145, bose hamwe bakaba 519. Tunga Ndabimunezero PL Prime TV mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo.